Nubwo uzikamira n'ay'imbwa, umuntu w'umugabo utashobora n'umufuka w'amakara, ubu njya gutanga ibiceri hejuru y'umufuka w'amakara. Akoze ubese ubutunzi mufite, amafaranga 300 kuyatanga, urumva koko hari igihombo? Ubwo urumva rero wajya mu muhanda ukayatoragura, aho wabereye watoraguye angahe? Tugende gusa. Tabira, mushiki wawe arihe? Ese ubushake ki kandi? Ngiye kugenda mushishure. Ngwiki? Arahari se ahubwo? Arahari, nose ubu byagenze bite? Noneho na nyirado arahari? Arahari? Ngwiki? Ari ahantu yari ari hirya munsi y'urugo. Oya, arahari. Ari munsi y'urugo niho yari. Ntabwo ari bunyire. Ngwiki? Gende. Yo narumenye ko Umva, ntabwo ari bunyire. Ubaye ikize ko mungwa? Bitesta amakuru se? Ko ndeba muri kuzana iyo agateka? None se ko wowe ko tuje umbwira ngo umeze wagurumanye, uhise ugira hano umera nk'urukoma rukubiswe n'umuriro. Umeze ute se, Esther? Meze neza. Eh, wari uraho? Iyi mushishure turebe. Urashishura se? Baye inka. Amushusho se yakoze? Akurura ari umuntu. Mbese Umbwiye ngo iki? Hindi. Wowe. Yego bana yasi. Ese sinamukoza ari gate se makuru? Ariko abagore ye, akagabo gahimba kandi kataraza. Ni amarere wari ufite iyo yagerana hano ngo Aya ni ndebe. amagambo, umwihorereye umureka, aya ni Ndamuzi amagambo. N'amagambo. Twigendere. Twigendere. Amagambo yawe barayazi. Ye. Barayazi. Uceceka. Ungize injajwa, ariko mbega kumi. Ewowe.